Nongeye kubasusa cyane mwese mu kicana verse Modeli Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye modeli z'utudomboro. Abantu mujye munsaba ngo mbere kamane ba utudomboro ngo mbahereze mu tudomboro tujye dutatukanye mutubone. Uyu munsi mbateguriye video ihuriyemo modeli z'utudomboro. Ni modeli zigiye zitandukanye kandi nziza. Wowe rero komeza ukurikirane akantu ku kandi kugira ubone modeli nagiye ngutegurira zose hano ku murongo imwe ku yindi. Zose ni modeli z'uturibara k'utudomboro tugiye dutandukanye. Kumbi ya televisi mwende ni Rwanda TV utraka wa subscribe wa ikora kandi kumbi kukulichane video na mategori. Urabona ko nagiye mbategurira modeli zitandukanye kandi izindi ziracyaza. Nkubwira ati wowe utarakora subscribe wayikora kandi nkubwira ngo ibyiza biracyaza umunsi ku wundi.
murakoze cyane kunkurikirana, nizere ko wafashe umwanya ukurikirana Forest Media Rwanda TV. Izi moderi zakunyuze kandi wazikunze, kumbwira ngo ibyiza ni buri munsi, kandi ugende udakoze subscribe nimba video wayishimiye ukore like. Buri munsi mbazanira ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye. Mwakoze cyane, Ndabakunda.